Guverinoma igeze I Kigali iti ntambutse muri Nyaruguru njye gucunga umutekano. Yatambukanye ingufu nyinshi aha ku Gikongoro cy'I Buyenzi yatangiye kurasa umwambi Kibeho yose irakangarana. Ihirukana Abafaransa babeshyaga Abanyarwanda ngo Gikongoro ni yabo we wararangije kuyisinyira. Ibatambukana ingufu nyinshi wageze cyangwa ugugura intwaro maze mutanga kuri Rusi. Bafite imari bafashe ubwato batayifite baragaruka dore ngaba bubatse u Rwanda. Perezida wacu w'u Rwanda utugejeje kuri byinshi nta mwanya afite muremure bawumpaye nabikubwira. Uri rutegamirwa n'ibigwara imihigo ibyaye imihindaganyo uri icyaga kibageruza uri rugeruza bakwigimba aho rukomeye ntiwatinye umva ntwari ibereye u Rwanda. Iyo mvuga Kagame sintinya sinanategwa mu magambo sintinya amaso ngo arandura cyangwa ngo amenyo ngo aranseka kuko mba mvuga ibyabaye byitwa kubeshya jyewe kirazira. Nyakubahwa mushyitsi mukuru abanyarwanda bareba imbere munyarwanda yaciye umugani ngo umwanzi w'ibihe n'isaha areba ya minota irantengushye. Ngiye gucunguza uburyo umwete ndetse n'abandi bafata ijambo turaguma tuganire nimurara turabazimanira nimutaha turabaherekeza tuzasubire ku ijambo. Nyakubahwa perezida wacu hari indwara yitwa sabukuru yabuze umuti n'urukingo Kagame Paul warabonye waduhaye inkunga y'ingoboka. Ubu nubwo nkanuye cyane ukabura ubuzi ngo ndakuruzi ubu ntabwo nkurora cyane nidusoze ikiganiro tuje gutangira kuruhuka bankundire ntambuke ndahagarara imbere yanyu nkwirebereye mu maso ni naha ndasingira. Mutegamirwa n'ibigwari uri imanzi ikenyeye ingabire witeye ubumwe n'amahoro uraho wampaye inka uraho wampaye imararungu. Ubwiyunge ni ingirakamaro budukuye mu bwigunge twikomereza umutekano tudahindukwa n'amagambo. Nyakubahwa perezida wacu tutarabona ubwiyunge burya twari mu mazabira yari menshi arenga ibisiza. Inamahanga yaragushimye muri Afurika.